Mu by'ukuri twabashije kwiga ibintu byinshi bitandukanye, byinshi tugomba kugenderaho bizadufasha ejo hazaza cyangwa se no mu mibereho yacu. Twigiyemo ibintu byinshi bitandukanye, twigiyemo uburyo umuntu yashobora kwifata cyangwa se uburyo umuntu yashobora gukoresha agakingirizo mu gihe kwifata byakunaniye. Twigiramo ibintu byinshi, uburyo wagira inama abahuye n'ikibazo cyangwa se no kuba barahuye n'ihohoterwa rikorerwa rishingiye ku gitsina. Nk'abo bantu mu by'ukuri tugomba kubaba hafi, kubahumuriza bakamenya yuko bibaho nubwo bibayeho ntibizongere. Dukoresha uburyo bundi bita kondomu. Izi kondomu ziri umuntu wese ukoze imibonano mpuzabitsina n'umugabo batabana umunsi ku wundi, zikaba zamurinda inda idateganyijwe. Ni ukumenya uburyo ugiye kubikoramo, kuba wakoresha agakingirizo, kuba wakoresha ibyo binini mu gihe cyose ugiye kubikora, kuba wakwiteresha urushinge kugira ngo hatavamo n'izo risike zatuma utwite. Mu karere kacu nyine ni ibintu bihari byinshi. Hari abana benshi batwara inda batazi uburyo nabo bazitwayemo, rimwe na rimwe bikaba ngombwa ko bibabana ibibazo, umuryango ukabata cyangwa se ukabashyira mu kato. Icyo nabashishikariza ni ukuba ufite twa dukoresho twigiyemo hariya, agakingirizo, ibinini, no kuba wakwiteza urwo rushinge rw'ayo mezi yose bavuze cyangwa se rw'imyaka. Icyo nakuyemo rero cyane cyane kuri njye cy'ingenzi cyananshimishije, kuba washobora kwifata ni ikintu cyiza cyane cy'agaciro. Kwifata kiri mu bintu bitera ishema n'uwo muzabana. Ikindi kiyongeyeho unaniwe no kwifata wakoresha udukingirizo. Ntabwo duteye isoni kutuvuga, abenshi bazi ko ari ibintu bigoye kubivuga mu izina ryabyo. Ntabwo bigoye pe, ntabwo bigoye kwivanamo ubwoba ukaridekiza isoni ugira. Nujya kwishyiramo isoni uzisanga nanone uhuye na cya kibazo cyo gutwara inda. Ngiye gushishikariza bagenzi banjye, abakobwa yaba abahungu bato kuri njye cyangwa se bakuru, ndashobora kuba najya imbere yabo nkaye ati mushobora kwitwara gutya mu gihe runaka, cyangwa se nkabwe ati nimba byarabayeho ntibikazongere ujye muri iyi nzira, niyo mbona ari nziza kandi nawe yayigenderamo bikamugirira akamaro cyangwa bikamufasha. Cyane birakwiye cyane ko biduhereza natwe inyungura bumenyi nyinshi, ku buryo njye sinari nzi ko wenda byagenda gutya, ariko ku ruhande rwanjye hari byinshi nabonyemo. Uko umuntu ashobora gusama, uko umuntu ashobora kwirinda mu gihe ukoze imibonano mpuzabitsina, ni byinshi cyane byatugirira akamaro ndetse n'ahandi mu tundi turere cyangwa se mu zindi ntara. Ni byiza ko byagerayo.